Okay, inshuti zacu bakunzi bacu aho muri hose ahirya ano hino omwisi by'umwihariko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Rero mbanje kwasuza muri kano kanya mbifuriza ibihe byiza ndetse mbabwira ati nyaboneka mukomeze nyine mukubwe neza aho muherere hose aho muri hose. Ntawundi ndi igadi official nizi rero nimanukira no ko imbere yacu dufite umutumirwa uba umeze neza cyane gatandatu kandi ninde ni muntu ki yitwa nde bimeze gute byose ni mukanya gato yatuje tumenye ese ninde ni muntu ki yitwa nde byose rero ni mukanya gato tukamenya uko gahunda aziba azihagaze irene ekrangwa usimbukire kuri inzira bwari tv ndetse usimbukire kuri isange tv show abose ni abafatanya abikorwa abacu sibyo gusa wasimbukire kuri uwimana karitasi nicyo wasanga kuri uwimana karitasi urasanga indirimbo zo kuramya no guhimbaza imana ndetse n'ibiganiro byiyobokamana rero nyaboneka icyo nakubwira no kujya ukirika subscribe kugira ngo buri kimwe cyose kirushwe kuba cyagenda neza cyane gatano ko kandi murakoze cyane nimukubwe neza wowe uri mu kazi nawe ubere uri mu tuntu n'utundi kugira ngo byibuze ushake uko ubuzima bwaza kumera sawa nakubwira ati rero icyambere no kwizera imana kandi ugasenga n'icyo kintu cyambere ekiza buryo kizima mu byukora byose mu kazi ka buri munsi ujigerageza byibuze wiragize imana ibintu biraza kuba byagenda neza cyane sawa nakubwira ati rero kubwa neza muraho neza amakuru urakomeye urashima imana witwa nde amazina ya ninde watangira wibwira abaduteze amatwi bose muri rusange amazina yanjye nitwa Uwambaje Maria Esther karere ka Nyamasheke ariko navuye ndi umwana ubundi mu karere ka Ruhango uri mu karere ka Ruhango uravuga ati nje nitwa Uwambaje Marie Esther hanyuma nkaba nko ukomoka muri Nyamasheke kuki wavuye Nyamasheke ukaza mu karere ka Ruhango navuye mu karere ka Nyamasheke nza mu karere ka Ruhango nza bona gushaka imibereho n'ubuzima ko nabonagaho narindi kare bungoye wabonaga ubuzima bukuruhije uravuga ati nakuni nabigenze reka nizire muri Ruhango waje gihe ki waje umwana gute waje muhe mwaka waje mu mwaka Wari ufite nk'imyaka ingahe? 18. Imyaka 18. Eh, uzi ko ari mukuru? Hanyuma uravuga ati mu rugo ngiye ndabasezereka nizamukire. Uravuga ati ko biri kose Nyamasheke ndabona bitari kugenda neza, areka nzamuke byibuze inzenze muri Ruhango ndebuka muri Ruhango gahunda zimeze. Ugeze muri Ruhango asanze imeze gute sasa? Eh, ngiye mu Ruhango. Tangira gukora akazi ko mu rugo. Imana igende ibana nanjye. Kaza kugiraho karanga iyo uvuze akazi ko mu rugo rero hari imvugo z'iki gihe zaje sinzi ikintu usigaye numva avuga ngo nimba ari karya simba ari bimeze gute urazi ukora akazi ko mu rugo byaje gucamo cyangwa byahereye he sasa nagezejemo hagati hashize umwaka mbane yarinda yewe ukubitanye na babandi bampereza nihereze reka mbyite gutyo baba guteye inda hanyuma subiza kubyitwara mu gutuwa guteye inda byaheje guherera he sasa amafaranga yose nakore yarayajyana yose yose aratwara ntangira kujya ndara mu rubingo ntoragura mu ngarane afite ibyo kurya nafite ibyo kwambara ivuga data we yenda barayibasigarira aho ngaho bivuze ngo n'uwari ugucumbikiye yabonye usamye inda aravuga ati ntabwo uyu mwana ndakomeza kumubana arakwirukana uburagenda mbega ababyeyi gito hanyuma uwo musore wari uguteye inda we byanimeze gute kugira ngo guterane igendere niki cyabimuteye no kubera iki kugeza n'iyi saha ntabwo uzi irengero ryiwe na ubwo ntuzi ngo na nimero ya telefone ye ntukiyibuka yari uwina ha ntabwo nari nzi aho aturuka ibyo ari byo byose rumva ko aturuka muri ku kibuye ku kibuye harya ubwo niza gisenyi na hagana he iri kumwe na cyango gusa n'ugana za cyango bwiyo ngiyo ngaho nguko rero official nushaka kuzamenya uturere tw'u Rwanda twose kuko n'ubundi ugomba kutuzenguruka kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza cyane umunsi kundi mwaka byaramwe mumbabarire nyine ngo kuko kaba gaciyemo sasa rero ati ni ku kibuye niho yakomokaga sinumva si n'umuntu mwaraturukaga mu gace kamwe we yakoraga iki muri icyo gihe kugira ngo ubundi byagenze gute kugira ngo muhure yacuruzaga botike se none si yazi guta botike aragenda yaje kuta botike yaje kwimuka
uramubura uravuze ati yarantaye aho waruri barakwirukana usa nubihujemo kabiri tubura itandukaniro nge reka ne suppose gutya yaguteye inda ukira hantu uri gukora hanyuma uza kuhava sura musanga eh nubundi yaneye inda umora nubundi ndakomeza ndahakora wari ukiri mu rugo ukiri mu kazi ko mu rugo ugikorera mu rugo hanyuma aza kuguterera indaho ngaho none se uravuga ati yagutaye guti kandi mutarabanye nge narinzi ko umuntu atumuntu bashobora kuba babana mu rugo dusipose yene turabana reka nitange urugero yene turabana nkagira gutya nkabanda guteranya nkahita nigendera narinzi ko ariko buryo umuntu avuga ati umuntu yarantaye yaraza gusaba amafaranga aravuga ati ngiye tugiye kubana ageze nyuma agenda agiye yewe ubu se koko uwo muntu umwe akabyaramwe yakoze amakosa akomeye hanyuma aho ari uri nabo baravuga ati dusohokere hano hantu wigendere umubyeyi waramuganirije akubwira ngo uki ntabwo yigeze yakira gageze aravuga ati ntabwo ndi kubyumva ubwo buzima buragoye kandi burababaje butiye n'agahinda cyane umwe ukabyaramwe agusa nyine nta kundi hanyuma ubwo buzima bwo kuba ugiye utwite birumvikana wabubayemo gute wabyakiriye gute wiwe byagenze uti tunyiremo muri makeye ashaka kurya nkajya gutoragura mu ngarane ewe nabyaka ibintu bibiri nabyaka ikigori arya n'umwembe w'igitumbwe kuko umugati wo numva ashaka wakuraga 25 ariko ntabwo nari buyabone ibiceri 25 uzi ko yari makeya di kandi abantu icyo gihe bari bayafite umubyeyi bimunanira kugura umugati wa 25 arakwirukana ngo genda mbega umubyeyi gito komeza nuko rero nkomeza kuba muri ubwo buzima igihe cyarageze hahandi banyirukanye genda ndara mu muhanda genda ndara ku ngo z'abantu ajya kuryama nkara ku muryango ungira imbabazi akanshyira mu nzu igihe cyarageze hahandi banyirukanye babura umukozi borongera basubiza mu rugo hamwe bakwirukanye uravuze ati igihe cyarageze hamwe banyirukanye umukozi arabura barangije bansubiza mu rugo bagushubije mu rugo ugitwite bashubije mu rugo nyitwite igihe kigeze bageze ndaremba babonye indimereye nabi bafite atatu ishaka kuvamo barasezerera barambwira ati tega ujye iwanyu usubira icyangugu baguhaye agatike se basi kuki se batavuze ati reka tukujyane kwa muganga baguha amafaranga urategwa ujya mu rugo ugeze mu rugo bigenda gute ugeze mu rugo ndareba noneho cyane ukajya kumvuza urugo abahari bose barapfuye ewe imore hari nyirasenge wa mama niwe waba ukiriho na marume usaza wawe niba uyihangane kuba ngushubije inyuma ho gatoya uravuze ati ngiye natoraguraga utuntu mu ngorane naryaga umwembe ikindi aruvuze ni iki n'ikigori none si ikigori wabashaka kukigurira se ko numva byari bikomeye mwo kabyara nabona kigura nayongera gushubije igiti bitiri nange matora icyaje kunye harya twatoye ukajya kurya igitiritiri kwe ku buzima bugoye we hanyuma se buse nta n'umuntu wakubonaga byibuze avuga ati umwana reka mugirire impuhwe akaguha ibyo bice 30 mbega ubuzima bugoye Yesu Kristo we biraguhe ni ukuriye kandi birababaje mwo kabyaramwe mbo ubwo reka twihute twari tugeze icyangugu ati hari kwa masenge ababyeyi ntabwo bari bahari ugeze yakwakiriye gute sasa ugezeyo onari ngezeyo ntacyo dupfana ari mu bisarira nagombaga gushaka imitwe y'ukuntu ndi bugereyo nagombaga gushaka imitwe y'ukuntu ndi bugereyo nagiye mbabwira yuko hari amafaranga nohereje nahaye umuntu w'umuvandimwe wabambere bagurira amatungo kuko umugabo yayambaye ko amaze kunterinda yahisemo amafaranga ndababeshya kugira ngo mbone uko ninjira mu rugo niba ko ryama kare yego arambwira ati amafaranga nta twabonye buryamyeho turabitekereza haciyemo ukwezi barongera nabo baranyiruka aravuga ati kandi ari uwo mu muryango
Mbega imiryango y'icyo gihe mwakabyaranwe? Ngenda nsanga marume, uri kumwe na mama. Naho ndahaba, niho nakomeje kuba. Arakwakira. Aravuga ati n'umwana wa mushiki wanjye, reka mwakire murere, hanyuma ndeke ibintu biza kugenda neza. Ubwo igihe kigeze indi biravutse. Byaje kugenda gute? Yarangiye nyine nabo babonye ntabasha gukora. Baguhiye inkono. Ngaho. Ari kwa musaza, ubwo ni kwa nyokorume rika, ni kwa nyokorume. Ngo nyokorume akuruma akurora n'izo mvuko nuko nage navutse mbisanga. Mumbabare mwakabyara, mwati nyokorume akuruma akurora. Ba nyokorume ntamwe rero ba marume. Mumba mujye mwitwara neza. Kuko ngo gira neza kuko utazi uko bizagenda, kuko gira neza neza wisanga imbere. Rero munyemere byibuze enze twamazeho gatoya, hanyuma aturibuze kugaruka mu kanya gatoya dukomereza utwe tugeze kwa marume. Nyaboneka girageza usimukire kuri igati official ukirike subscribe. Nicyo uraza gusanga kuri YouTube igati official, uraza gusanga indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ndetse n'ibiganiro by'ubukamana. Girageza usimukire kuri isange TV show, usimukire kuri Irene Ekrangwa, usimukire kuri Kamagaju cyangwa se kuri Inzira Bugwari TV, usimukire kuri Leva Havare, bose ni abafatanya abikorwa abacu. Wasimukira kuri Uwimana Caritas, ugasimukira kuri YouTube channel yitwa Isange TV show, aho se rero ni abafatanya abikorwa bacu bose ukagenda ubashyigikira umunsi kundi. Nimba ukeneye kuzamura YouTube channel yawe, duhamagare kuri 0 8 6 2 1 8 4 4 3 ntawundi ndi God official, nanjye ndaza kubana gufashamo neza cyane gatanu. Kandi akugira ngo byibuze nawe ukore uvuga ati nanjye meze neza, meze wane nanjye ubuzima buri kugenda neza. Asawa turi kwitegereza rero uwo bita Uwambaje atubwira ati narigeze kwa marume, reka twumve uko byagenze. Ukigera kwa marume sasa? Nigera kwa marume nabaye igihe gito mu kwa marume ami yanjye nkona. Ni mu kanyukurume? Yego. Hari mu biganije nyukurume abyakira gute? Ikindi kintu ari bukore kuko ni we. Eh. Umugore eh. None se abagabo ntabwo urugara urwacu se? Ariko uzi ko mwarakabye di? None abagabo ntabwo urugara urwacu noneho? Urugo n'urwabagore ni ikibazo gikomeye rero. Ubwo icyo ni ikindi kiganiro tuzaganira aho butatumenye bimeze gute mu ngo, nuko nguko sasa rero. Hanyuma ugira igihe urabyara, kuvuka ku mwana byagenze gute? Kuvuka ku mwana naragiye mbara igihe kinini mu nzu ntunzwe n'imyembe y'ibitumbwe, namanuraga ku muturanyi inzara yanjye ashaka ibiryo bajya mu baturanyi nkabibura. Nza gufata umwanzuro kuko nahoraga ndwaraguritse inzara, kuko nta mbaraga mfite mu mubiri. Nza gufata umwanzuro rero njya ahantu bandeze, ngiye gusaba icyo kurya, numva nkashaka isukari n'ifu y'igikoma. Aho hantu manyarukiye barayinyima barambwira ati ntabwo twari tubyiteze, ugendere. Cyakora abantu bonye n'isabune, ariko nari ndikunda ntazi ibyo ari byo. Ndataha numva ashonje merewe nabi, cyakora njye nasamiriza ibijumba nkahekenya. Ngeze mu rugo ndabyara, mfatwa n'inda njya kwa muganga. Ubwo se wari ufite mituweli? Nta mituweli nagira. Ubwo byagenze gute se kwa muganga? Nta mituweli, nta ki? Urumva ko byari bigoranye? Wabonye se basi n'umuntu ugusapotinga muri icyo gihe nk'ubufasha runaka kugira ngo umwana aze ameze neza? Nta bufasha bundi, kuko nari mfite amafaranga 500 nari narasigaje kuri tike, namaranye amezi 9 kuko urumva navuye igitaramo ndifite amezi 3 ngerayo, urumva nari maranye amezi 6 500 nasigaje ayabika kugira ngo azambere azantuke. 500 wari warayabitse. Umwana nuko uwiteka aza kugira gutya ati umwana ngaho ngwino, umwana baravutse. Yitwa nde? Turi kumwe na yo Claude. Claude aho uri hose nanjye ndi God official, ndagusuhuje neza cyane, ukomeze nyine ukubwe neza, kandi urumva ko umubyeyi anyuze mu bikomeye. Nyaboneka ntuzamutirane, uzamwite mu buryo bwa ari bwo bwose bushoboka, kuko akabura ntikaboneke, ni nyina w'umuntu
nuko gahunda ziba zimeze rero nawe uje ugerageza umwito nyaboneka Claude aho waba uherereye hose Claude ubu ngubu ari hehe akora iki yarize bimeze gute ubuzima bwe bumeze gute Claude ari kwiga wakomeje kugwana n'umeza ko mushira mu ishuri kanga bindi bigakunda ariko bemeza gutsimbara kugira ngo yige ubari mariga ageze mu gatatu turakomeye Imana ishimwe cyane akiri uruhinja urumva warura ahantu uri kukirireka mbivuge gutyo nimba ariko mu byita simbizi ngende cyari umusore mwoka byaramwe nimundi official ugiruza n'umugore sasa rero ubugize gutya iyo situation mu bwana n'uruhinja bimeze gute eh ya mwana Fatumanzo. Yes, we. Hajanu mwani babi juru senda. Ibi babi. Ibi inyanya, harahabiji mesaga. Nando ho, inoji inyanya, ibi babi ji inyanya, kabari jo leka, ni jama piripiri. Piripiri mazikora mwina biji. Ukazi kora mwina biji. Ewe kadata we. Mwana jagu, kuibi jitochi chaga shanga. Mwamirja. Kwa njila senji wano. Hajite mwani shoro machizo. Kabari chon sekora mwajikora mwamu chari. Gukizwa kwawe kwaje gute? Kwa kwanje nakijwe 27 ndi mu karere ka Ruhango. Uri mu karere ka Ruhango. Ubwo noneho umwana bwaje kugiraho ubwo buzima bwose ubucamo nyuma yo kubucamo ahamaze gukura. Maze kubyara. Umwana ageza amezi 3. Ubuzima bwo kwiba buhaze. Navuye cyangwa ku namaguru. Ugera mu Ruhango. Kuki wumvaga ko mu Ruhango ari honyine ushaka kuba wabona ubuzima utajya gushakira no mutundi turere? Mugatengeze. Ndi kugenda mu muhanda. Inzu nabagamo banyirukanye nabuze cyatanu cyo kwishyura. Nabuze umusiri. Ndaye mu muhanda gato. Wararaga mu muhanda. Ubwo ibibwa byanijoro se ntibyakwatakaga ko kabyarawe. Ibi ni ibiki warahuritse n'ukuri. Imana n'ukuri Imana igikomeza igira ukundi kuntu yahindura ubuzima ibintu bigende neza. Nuko hanyuma biza kugenda gute. Nza kugenda njya gusaba hano akazi barakanyima. Akazi mbonye bakanyenye njye nagiye gukizwa nshaka Yesu muno nshaka Yesu niyo mpamvu ntangira icyigisho natangiye ku ndirimbo ivuga ngo nshatse kugukurikira indirimbo 99 mugakiza yego nayikunda cyane kuko ijyana n'ubuhamya bwanjye njyewe nshaka gukizwa nakijijwe nshaka Yesu kwa nabyirutse n'ubwo muhavaho umugabo witwa se w'imfubyi njyewe nakijijwe nshaka kumenya uwo se w'imfubyi ndavuga ni njyewe nshaka kumukurikira nkareba ahantu ari niba aba hasi niba aba hejuru niba aba ibumoso niba aba iburyo ndashaka kumukurikira kandi njye ndavuga ngo njyewe ninyezwa nzakizwa nyijijwe ubwo uhera avuga ati ngiye ngiye gushaka Yesu nase wumvaga Yesu ari uzakubera umugabo numvaga ari uzamara ibibazo byose mfite ibibazo byose bagufite kandi ngo rero aravuga ati ngiye mu gukizwa kwanje numvaga keretse gusa Yesu we wenyine niwe washoboraga kuba yaza akamara ibibazo byose nari mfite bitewe n'ubuzima yararimo aracamo uko bwabaga bumeze ngo rero bakaba bamwita Uwambaje Marie Esther avuga ati ngiye mu gukizwa kwanje nanyuze mu bintu bikomeye nanyuze mu bubabare nanyuze mu buribwe nanyuze mu ubintu byose biteye agahinda kugeza na n'ubu ngubu ntabwo aramenye ati ese uwamutenda yahereye he byagenze gute ntazirengero ryiwe cyakora umwana urumva ko Imana yakomeje kumutiza ubuzima umwana ari mariga kandi ameze neza rero nyabonekana namwe
Mwamwara nyuze mu buzima bugiye bugoye buruhanyije cyangwa se mu ngorane cyangwa se mu kaga icyo nakubwira cyo ndikati ofisho nakubwira ati rero ucyumva buno buhamya gerageza ukizwe hanyuma wakire agakiza numara kwakira agakiza hari ubundi buzima uza kuza kwakira bushya mu mibereho yawe cyangwa se mu buzima bwawe icyambere n'ukwiyegereza Kristo ukimara kumva buno buhamya urumva ko yanyuze mu kaga ariko yaravuze ati cyangwa byakunda hari umwami dufite Kristo utureberera umunsi kundi ama wa ananijoro. Reka dukomeze ubugize gutya ugaruka muri ruhango wakira Kristo nyuma yo kwakira Kristo biza kugenda gute? Nyuma yo kwakira Kristo n'ubundi waba icyari mu gisha. Ubugingo ariko umubiri ukubiri ukibabara. Nakomeje kugerageza n'ubundi. None w'inzara rushokoje. Inzara irandya. Anyangira ndamunzira ntoragura. Ukumva ati ayekenya ariko hamwe no gusenga kuko numva bashaka se w'impfubyi komeza kumusenga no kwizera imbaraga ze no kumva nshikamye umva igihe cyose uzamubona kandi Kristo ubwaze kugiraho uramubona hanyuma none kugezana n'ubuna n'iyi saha nta mugabo ufite kubera ikisi uzakomeza utegereze uwa mbere se uza none se harabura ikisi ubwo si Imana nizaza kugushaka kandi warayishatse ukayibona ahubwo kuki utari gushaka umugabo harabura iki Imana nizamuzana uracyari mu byiringiro ubwo uri kuri inzayi y'Imana namwe rero nabwiye ati mukomeze nyine mukome kuri inzayi y'Imana avuga ati ngiye ntegereje Imana ndetse Imana niyo izamuzana kuko urabona ko afite ibyiringiro bihambaye reka rero nkubwira ati aho uri hose aho waba wicaye hose mu gihugu ndetse n'abari za diaspora muri kudukurikirana kuri YouTube channel God Official nabwiye ati mukomeze mugubwe neza mbifuriza imigisha myinshi gusa mu byo mukora byose mukomeze mukubwe neza ndetse n'abagenzi banjye muri kwitegereza ibikorwa byiza ndi kugenda nzana hirya na hino ku bantu babagiye batandukanye nyamurika akazi kanyu ni mukomeze mugubwe neza nyine mu kazi kanyu mu makuru muri gukora hirya na hino mwese mukomeze mwamamare muri byose Kristo abe mu ruhande rwanyu ndi kumwe rero n'uwo bita Uwambaje Marie Esther avuga ati nubwo ubuzima bugoye ariko hari ukuntu Kristo nyine yaje kwinjira muri njyewe ibintu koresho kugenda neza kandi ubona ko ameze neza kabisa ameze neza yakire Kristo muri we afite Kristo muri ibyose rero hari ikiganiro wigeze gukora kivuga ngo Imana ije mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa sitashye mu gihugu cy'u Rwanda reka bivuge gutyo wari ubitekereje gute warayirebaga iri kuza cyangwa bavuga ko Imana ije kugira neza abanyarwanda numvaga Imana ije kugira neza abanyarwanda bagiye kubona ineza yayo nkuko nanjye nayibonye kuko buriya no gutaganira n'abantu bose ariko hari abantu bafite ibibazo bimeze nk'ibyo nari mfite icyo gihe ariko nanjye nagiye ngenda mbona Imana ajye ubona Imana senzi Imana rero numva ko uko Imana nzaho numva Imana ije gusura abanyarwanda ije kugira neza abanyarwanda ije komora ibikomere abantu bafite ku mitima yabo ije kubamara ububabare niyo mpamvu hari ukuntu umuntu azakabwiriza akagira gute afite ishyaka ryo kuvuga ati reka ngaragare hari no kuza ufite ishyaka ryo kuvuga ati ngenje komora inguma ku mitima y'abantu we niriye ishyaka riri gutuma ukora ibyo byose njyewe ishyaka nagize muri jyewe maze kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye nahise umuhigombwira Imana ko nzayivugira kandi nzayikorera niyo mpamvu iteka aho ndi hose mba numva nabwiriza abantu ku mbaraga z'Imana kandi nkababwira gukiza kw'Imana yego ko nanjye yaranyijije ubwo narindushye kandi ndemerewe cyane cyane kuko ndakubwira urubyiruko gukora ku babyeyi kuko ubuzima bubi ahanini nagize hari impamvu bwagiye busa nagiye mbona bwagiye bisa n'aho byaturutseho ariko icyo mba nshishikariza ababyeyi ni ukongera kubasanisha nkababwira ngo umwana wese amufate nk'uwe
umwana wese amufate inkuwe gerageza usimbukira kuri YouTube channel Ogati Official ukirike subscribe wo kutumva muri kano kanya ntugende udakanze subscribe koko anje byamba nkukora ni ibyiza gusa ndetse ni ibyisa na mutima abantu rero mudashaka guhinduka ngo namwe mwegere Kristo icyo nakubwira nuko gukizwa aneza bizana umugisha ndetse gukizwa nabi gatera umwaku uhanye neza arasubizwa ndetse uhanye neza akabona ingorane rero usimbukira kuri Aheza TV usimbukire kuri Isharaji TV uraza kwasanga byinshi babigiye bitandukanye usimbukira kuri Irene Karangwa niba ukeneye gukoresha muziki umeze neza cyane wanamuhamagara niba ukeneye kuzamura YouTube channel yawe waduhamagara kuri 0 8 6 8 4 4 ndagukora icyo bita monetization YouTube channel nawe uze kuza gukora uvuga ati nange kapisa nimo ndakira amadolari meze neza meze sawa gango kurero abavandimwe bawe urabafite cyangwa ntabwo ufite ababyeyi bae bagiye muri babiri gusa papa na mama nta uhari papa afuye muri jenoside yo ariko nange n'amateka bama kuko nari umwana nari nyiri muto cyane urukiri mutoya ubwo nayo ntago bisobanukiye ntubisi umuvandimwe wese yizi yaherereye he ari gisenya rubatse afite umugabo eh none se mwese se ninde mukuru Niwe mutoye. Niwe ho mutoye. Niwe mukuru. Kuki mudashaka abagabo harabura iki? Abasore barahari benshi cyane. Batari mu mugambi w'Imana. Mufite nzaya Imana. Ari ikibazo nyengira abantu barufite nzaya Imana kenshi usanga kugira ngo bazubake ingo bigoranye. Ariko aho nduvuga ati iki nshaka ni umugabo pfa kandi ubone umugabo gusa usanga bungo bakunda kubaka kandi ugasanga rimwe n'imwe byagenze neza kenshi ugasanga byagenze nabi niki kibitera ubundi ikintu cyose wasengeye ugomba kugirindisha gusenga ibyo byaje nabyo kandi bitunguranye nabyo n'ubundi biba bitunguranye hari igihe aba ari amahirwe yawe hari igihe ataba atari amahirwe yawe Cyangwa urare ukavuga ati ingo z'iki gihe kujya kubaka ingo intambara ziba zihari ntabwo nabishobora reka nkomeze nibera umukobwa amaherezo nivuba muri iminsi tugomba kunywa imana ihabwe icyubahiro noneho ngo ndajye namwenyura nanjye official ubwo ibintu biri vuba imana ihimbazwe reka dukomeze muvuka muri babiri wa akora iki gisenyi Imana imuhakazi ugereranyije mu byurimo cyangwa se mu byuri gucamo isi yose irimira kwitegereza iri kwitegereza ivuga butumwa ryawe iri kwitegereza ijambo ry'Imana Imana yagushyize muri wowe hari impamvu Imana yaguhamagaye kugira ngo byibuze abaturarwanda ndetse n'abatisi bose muri rusange hari imitima runaka uri gukiza urimo urafasha mu buryo bumwe cyangwa se ubundi wari usanzwe ufite amakuru kuri ibintu bintu kugira ngo wari yafite we ubyakira gute kuko hari benshi bifuje amahirwe bakaba turi kuyabona bavuga ati nange wama hano navugira imana wama hano natambutse ubuhamya wama byibuze nange nkagira hari ndi mitima ishobora gufashwa kubwo ubuhamya bwanje ubyakira gute wowe okay yewe uburyo byakiramo yasezerano yari sohera gutungura Isezerano risohera gutungura ari byo nshishikariza umuntu wese usenga kugira ngo ajye akomeza gusenga kandi yizere kubera yuko ntawusenga kina ni ubuhe buhamya bwigeze ko bwagufasha ku mbuga nkoranyambaga kuko hari impamvu nawe waje ku mbuga nkoranyambaga hari impamvu Imana yakoreretse ko nawe uzaza ku mbuga nkoranyambaga ni nk'ubuhe buhamya wigeze kubona bukagushimisha cyangwa se bukagira ko ubukora ku mutima bwa rugandi njye uhamya bwigeze kumfasha numva buruse ubundi uhamya bwa mukapasika n'ubundi buhamya bwatoje ariko yaratashye mukapasika wangira ngo aracyahari ngira ngo mukapasika aracyariho ubwo sayizi uhuye na mukapasika wabigenza gute wawe mukapasika ndabizi ndamukunda imana kandi ikomeze kumuha umugisha yego mukapasika ubyumva ko atanyibuka ko yigeze kuza kuvuga ivuga butumwa
kumudugudu nsengeraho arabizi ko mukunda imana imuha umugisha ariko nzirikana ubuhamya bwe numva ko ejo hari ukuntu Imana izakugirira neza uri kubona abantu bari kubyakira gute sasa mu mwivuga butumwa ryawe ufite ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube binyuze kuri YouTube channel God Official wowe uri kubona ko mvuma cyangwa se situation kuna abantu bari kubyakira ko nawe kubyakira gute barimo barabyakira bamwe barabinezererewe bavuga ati kuraje kuraje ariko ngewe intego yanjye niyo kugira ngo Imana ikize imitima y'abanyarwanda n'abanyarwanda kase urashaka ko Imana izigakiza imitima abanyarwanda n'abanyarwanda kazi adusa nabagana ku musozo w'ikiganiro cyacu watubwiye ngo ubukwe buri hafi tubwitege ryari cyangwa singombwa kubitangaza biratungurana urakoze cyane niki wabwira bari baduteze amatwi bose muri rusange icyo nabwira bari baduteze amatwi hari abantu baba bari bageze aho nari ngeze gihe haba mbere yuko nyizwa haba na nyuma yuko nyizwa nabifuriza gukomera kandi bakambara imbaraga bakarushaho kwikomeza kuri Kristo hari ijambo wigeze kuvuga uravuga ngo gukizwa rabitera umwako nanjye njye nkunda ko turi iryo jambo nkavuga ngo ninyizwa neza nzabona umugisha w'Imana kandi ninyizwa nabi nzabona umwako rero ni byiza ngo uhagarare mu izamu ukizwe neza ko njye bamaze kunterinda nese mfata umwanzuro wo kumva nanza none se wanze abagabo kandi uzashaka umugabo ndabigera ni mwaka byaramye ndarutse nyuma mbagirira imbabazi maze gukizwa kuko Imana njeho aricyo nshaka gusanisha n'undi wese wo ufite uwo mutima kuko nari mfite icyo gihe kugira ngo yorohe muri we imbabazi z'Imana zimutahemo ababarire abamugiriye nabi kuko hari igihe uhura n'umuntu atakwanga ariko ari bukobera umwarimu kugira ngo ubwo ikigaragara nuko wawe ndi wamaze kumubabarira uri yakira uravuga ati byabaye byarabaye nta kundi nke ngomba kuyakira nanyi nkamugirira imbabazi kandi haranditse ngo nutababarira ati nawe ntuzababarirwa urakoze cyane hari ikindi wifuza kuvuga nimba nagupfukiranye ikindi navuga nuko umuntu wese amaze kumva ubuhamya yarushaho gusenga no gukiranuka kandi nzi neza ko Imana izajya idushoboza uko bukeye n'uko bwije hari igihe umuntu ashobora kumva buno buhamya agakorwa ku mutima cyangwa se gahinda kakamwica akavuga ati yararushye bimeze nabi hari ukuntu abadiaspora bari hanze mu bihugu byo hanze bajya bakunda kwitegereza amavideo yacu rimwe na rimwe amwe namwe arijye ashobora kuvuga ati uyu muntu wampa nimero ye nagira ukuntu namushyigikira nagira ukundi kuntu namufasha nka nimero yawe buri wese ashobora kugusangaho kugusupportinga mu buryo cyangwa se ubundi ni nk'iyihe MTN itubwire 078 06 32 671 aho uracumbitse cyangwa hari ukuntu Imana yakugire neza ubona inzu yawe urakodesha ubwo rero nyaboneka aho ari arakodesha hari uwo ushobora kubigenza byibuze ukaba wanakishyura ni kode ry'iyo nzu imwe birashoboka byose ni kuko umutima waba ugutegetse nawe ndi rero yari Uwambaje Marie Oster nanjye ndi Igati Option nagombaga kubagezaho aya makuru meza munyemerere tuzasubire ubutaha munyemerere tuzongere tubonane ubutaha nyaboneka rero mukomeze nyine mukubwe neza kandi mukaze muri gukora uwiteka abahe umugisha uwiteka abagire neza tuzasubire ubutaha apayi bye. Kurikira ivuga butumwa kuranye no guhimbaza Imana kuri YouTube channel God Official Yesu ni yamamare.